mwami ngo bazagabana ubwami bw'ijuru. Nawe rumwe mu bantu bagiye kuzapfa bagapfira mu mwami. Jewe nubundi jewe naritanze. Kuko tuvugana hari byinshi wenda jewe ntagezeho kubera gufata umwanzuro kuyoboka Imana cyangwa wenda no kuyoboka iyi nzira. Siko bimeze? Kubera ko jewe ntandukanye n'abangaba bita abapasteri. Ntandukanye n'abangaba bita abahanuzi. Yego. Ntandukanye n'abangaba bita abapotre. Ntandukanye n'abangaba bita ngo nabakingi. Ngo nabami b'Imana. Nge rero ntekereza neza yuko ijuru riraharanirwa, ubwami buraharanirwa. Rero naritanze umuntu yemeza nka Yesu. Yesu niwe watubambiwe ku musaraba. Niba narayemeye kuva mu bibi nari niteze nko byampa umusaruro nkagera ku cyo nshaka. Yego. Nkabona nabyo nta Yesu ashimwe, ndabasuhuza cyane, amaro y'Imana akomeza abaye namwe. Aka kanya ngarutse ngira ngo twongeye tuganire ku byerekeranye n'urugendo rw'ubuzima cyangwa wenda n'urugendo rwa Kristo. So rero ngewe ni Kayusi nko mubizi, abantu benshi banze mu bintu bitandukanye. Nigarukiye nasabye ikinyamakuru cya Gusiya TV ko naza nkaganira namwe kugira ngo bikunde tugirane inama mu nzira z'ubuzima turimo. Rero aka kanya nkaba nifuza ko tuganira buri wese utuye yaro hino. Ngewe munabizi ko nahoze ndi mu bibi. So rero ngewe nubwo wenda abantu benshi bagenda binjira mu buzima bwanjye wenda bancira urubanza, nta muntu umwe waremye undi. Ntekereza ko twese tubaye ku by'Imana ntago tubaye ku bw'abantu. So rero ubutarakaza subscribe ayikore, kandi nabwo ni mutayikora cyangwa share, Imana izabyikorera. Nta muntu numwe ugomba gucira urubanza undi. So rero kuri Gusiya TV nagira ngo tugane neza. Ninde muntu mwigeze mubona ahambanwa umuturigwa? Ninde muntu mwigeze mubona ahambanwa amagorofa cyangwa zahabu ndetse n'ifeza? Hari umuntu mwigeze mubona uhambanwa ibyisi? Beka mabwire, nta muntu wigeze unyura mu byisi bibi mu nzira mbi nge nanyuzemo. Nta muntu umwe wigeze unyura mu nzira mbi nge nanyuzemo. Nta muntu umwe wigeze unyura mu bibazo nk'ibyo nge nanyuzemo, nta n'uzigera nabaho, nta n'uzanansimbura. Icyo nshaka kuvuga kuri Gusiya TV ndagira ngo munyumve neza. Hari ukuri umuntu yijandika mu kintu runaka. Ubwamamare tuzi ko ari ikintu gihenda. Hari abantu bateka imitwe mu nzira za Kristo, cyane ko agakiza bakagize business. Agakiza bakagize business. Ugasanga umuntu ari gucuruza Bibiliya, undi ari gucuruza ijambo ry'Imana, undi ari gucuruza kubwiriza. Ngiye aka kanya munyumve neza, banyarwandakazi ba Kristo, ba pasteri. Ngiye ntago ngenje nk'umuhanuzi, nta nubwo ngiye nje nk'umupasteri, nta nubwo ngiye nje nk'umukristo. Ego, ntago ngiye nje nk'umuntu w'umutubuzi nk'abandi. Ahubwo ngiye nje nk'umuntu wagerageje guhinduka akava mu bibazo. Abanyarwandakazi mwaje tugakorera Imana. Nimuze dukorera Imana. Ngiye nahisemo gukunda Imana. Nahisemo gukunda Imana, nahisemo kuyikorera. Ariko se reka mabwira abantu bazi Bibiliya, mwigeze mwumva ukuntu uriya mugabo yigeze agwara ibintu ku mubiri, umuntu yarwaye ngo bagita ngo imibembe? Urikumva se? Ngira ngo mwarumvise ukuntu ngo Gahini yishaberi. Ngira ngo ibyo murabizi. Ibaze kuba wabura umuvandimwe ugahemukira mugenzi wawe. Kuba wabura umuvandimwe ukaba wakwica mugenzi wawe. Sibyo? Ukaba wahemukira mugenzi wawe kugira ngo bikunde gutera imbere, kugira ngo bikunde wenda gukizwe. So ngiye ikintu nshaka muri akanya tugene neza. Muri comment aho nakosheje muraza kumbabarira cyangwa muraza wenda kumfasha. Muraza kumfasha wenda mungira inama. So rero ngewe aka kanya nahuye n'abapasteri bose bashoboka. Nahuye n'aba Pastor Mutesi, nanya kwigendera Pastor Theogene, twarahuye twaraganiriye. Cyakoze we agire iherezo ryiza, rest in peace. So reka tugere no kuri bano barugagi, bano bose ba Portrait Mignoni. Abo bose ngira ngo twarahuye twaraganiriye. Ariko ntago byumvikana yuko ngo kugira ngo bikunde ngo Imana ikumve ngo ugomba gusenga imbwa, ngo ugomba kujya kwibuye, ngo karifukamaho. Gufukama ni byiza, gufukamira Imana no gufukamira umuntu wawe w'ingenzi ni byiza pe. Gufukamira umuntu no gufukamira Imana ni ibintu bitandukanye. Ariko ibaze kuba wafukamira umuntu n'amaguru yombi. Rero ngiye nshaka kuvuga ni kimwe, nuko abantu b'iyisi bose, abantu b'isi yose, abantu bose ngiye maze kubona mu maso yanjye
sifite imyaka myinshi kubarusha pe. Jewe n'abakristo twagiye dusengana nkasanga rimwe na rimwe nabatinganye rimwe na rimwe. Nkasanga rimwe na rimwe nabajura. Nkasanga rimwe na rimwe nabateka mitwe. Nkasanga rimwe na rimwe n'abakristo bindyarya. Urikumva se? Jewe ndagira ngo aka kanya rusasa inzobe. Banyarwandakazi. Mwakoreye Imana ko Imana ari yemuwe, ko Imana ari umugisha. Nanjye ubwanjye butuvugana sigaye mbona ibyisi byose byabaye ubusa. Ibyisi byose byabaye ubusa, nanjye butuvugana. Sinzi ukuntu bimeze, meze nk'umuntu wihebye, meze nk'umuntu utazi icyerekezo ndimo kubera abantu bagiye banyobya, sibyo? Wa mupasteri we, wa mukristo we, waje tugasenga Imana byanyabyo ku mutima. Kubera iki wiri kugambanira mu rumana wawe, kubera iki wiri ugambanira bene wanyu cyangwa bene so kugira ngo bikunde amasambu yose uyigabire cyangwa kugira ngo bikunde ukire, sibyo? Jewe mpamya neza yuko urugendo wowe ushobora gukora wowe uva hano ujya East Africa cyangwa ujya mu bihugu byo hanze ushobora kuba utasenze. Ni urire kinyabiziga ntabwo uraba wasenze, sibyo? Imanukiraba umenye neza yuko irabitewe nawe kuri kutasenze. So rero ngira kamubwire wa muntu uri kunyumva waba uri mu kinyabiziga runaka cyangwa wenda waba uri mu rusengero cyangwa wenda waba uri mu kazi runaka, ndagushishikariza gusenga Imana. Ushobora kumbona nk'umupagani urakomeze gutya nta kibi na kimwe mbonaho aka kanya, ariko ngiye nemera Imana yuko ariyo yatumye tubaho. Mwibuke umwami Yesu agifu umwami Yesu akibambwa twese yaratwitangiye. Ngewe nje kubabwira aka kanya ninge mukozi w'Imana wasenze uw'inzoga. Ninge mukozi w'Imana wasenze uw'inzoga, kandi kunywa inzoga si icyaha, ahubwo icyaha nibyo zigukoresha kugira ngo banabyemere neza. Kunywa inzoga si icyaha, ahubwo icyaha nibyo zigukoresha. Ndatekereza ko abari kunyumva neza. Abari kunyumva neza. Umuntu wese utari ubasha kunyumva bajya bavuga ngo ubanze kumva yumvira ijeri. Reka tuganire gatonya. Uriya mugore wawe wiri guca inyuma ukanataha nasinze ukavuga yuko ngo ari we muntu ngo utari kubaka urugo neza, kandi ari wowe watangiye kuzana ibibazo mu rugo rwawe. Wa mugabo we iriya bibiri utunzi kumara iki mu cyumba cyawe? Turaganira ibintu biriho. Jewe siniyise umukristo ukomeye cyangwa ngo niyite umupasteri. Ngenje nk'umuntu wavuye mu byaha uje kubwiza abantu kuri muri rusange. Rero reka tuganire neza mu buzima busanzwe. Ese nuva gusenga uyu munsi ugahita uca mu kabari ugahita unywa inzoga, ugahita uca mu kabari kujya gushaka umwana muri buranira ijoro w'umukobwa, ese urabusenze iki? Urabavuye gusenga ngo bitange iki? Gera gamba bwiza ukuri rero mw'abanyarwanda mwe uri kundeba kuri Christian TV ko ndabizi neza ngewe ninjye wasabye ikiganiro mvuga yuko nje kubabwira ibintu ngiye byigeze kumbaho umusumo. Nigeze gutereta umukobwa turiye mu rusengero mu Kristo, mbona yambaye neza pe imyenda y'umweru. Twageze mu rugo ahamwe nje kumusura, nsanga ameze nk'uruva, nsanga ari kwihunduranya, nsanga afite amaso y'umutuku. Sanza afite amaso y'umutuku, natangiye kumubaza ati uri muntu ki? Hashize akanya gato ndamubura, twari twicaranye. Abantu benshi tunyura mu bibazo bitandukanye. Utumva yuko ngo kwijandika mu bintu by'Imana ngo urashaka umustari ngo wamamane mu bintu by'Imana, ahubwo wewe biragusaba kujijuka ugatekereza neza, ukabanza ugafata umwanzuro, ukabanza ugacekinga iyo business yawe nimba nta myaka irimo, ugasanga ukareba nimba nta mikoshi irimo, ugasanga niba nta mivumo irimo, sibyo? Rero niba wumva yuko turi kumwe nge nawe, usuzume buri kimwe cyose ukora mu buzima bwawe, mu buzima bwa buri munsi. Usuzume ingendo yawe cyangwa usuzume urugendo rwawe. Niba wasenze, nujya kurya usenga Imana, nujya kwambara umwenda wawe wafuze usenga Imana, nujya kuryama usenga Imana, nujya guhura n'inshuti zawe usenga Imana. Turi kumvikana neza? Sinjye guhanura, tuje kuganira mu buzima busanzwe. Reka mabwire, numbona gutya uzancira urubanza uvuga uti uriya muntu yatumwe. Uzavuga ati uriya muntu yatumwe, uriya muntu ngo aje kutubesha. Aje kutubesha ngo ni umunyabyaha. Ariko reka mabwiza ukuri, buri muntu wese akizwa ku ruhare rwe. Buri muntu wese akizwa ku ruhare rwe. Nabano bose tuhora tubana no ku mihanda bafite za Bibiliya bagenda, abandi bakakubwira ati ngo wavuye mu ngiso urimo. Ntago ariko bose babasenga Imana, ahubwo baba basenga za bayaje. So reka nkubwire, ngewe nigeze kujya kuzimu
nibwo bwa mbere mbivugiye aha ngaha. Nta muntu umwe wigeze umenya ko njye nagiye kuzimu, ariko njye ubu ndabivuze ubutuvugana. Nigeze njye ngi kuzimu, nagiye kuzimu, vuga ati nagiye kuzimu gute? Ukuzimu mvuga njyewe nigeze kugikuzimu. Nafashe igi ritereye mu ruzi, iryo rigi ritari ntegeka kujya mu mazi, ndangije mpita ninjiramo. Natangiye kubona abamarayika bazenguruka hejuru ku mazi, ariko urugendo byasabye nerekeza ngi kuzimu kujya gusura babakurambere babarozi n'abapfumu bose. Nta numwe wigeze umpa ibiryo by'imbuto nziza. Nta wigeze ama imvange, nta wigeze umuceri, nta n'uwigeze ama ubugari. Reka da, ni inyama z'impinja gusa, ni inyama z'abantu gusa biriraga. Rero nasenze Imana ndi hasi, ndavuga ati Imana fasha mve hano hantu. Uko nagiye ni nako naje. So rero nimba muzi neza ko ikuzimu hatabaho, abahisemo gukorera ikuzimu bakomeza bakorera ikuzimu. Ariko nimba je nahisemo gukorera isi n'ijuru, nge nzakorera isi n'ijuru. Ariko wewe wahisemo gukorera ukuzimu, ukomeze gukorera ikuzimu, ubundi uzambira umusaruro nyuma. Abagiye kuzimu bakanga Imana ntago bagarutse, nanubu baracyariyo, barahambiriye. Ariko reka mbabwire, imiryango, inshuti zisanzwe, ndetse n'abano bantu bose batuye hirya no hino, ntavuze amazina yabo, ninde muntu mwigeze mubona uba umumarayika udasanzwe? Sibyo, uretse Imana yonyine ubwayo ishobora kuguha umuntu ukavuga uti Imana iguhaye iherezo ryiza, uratunze, uratunganiwe. Yego nibyo, ukoze business yawe, ushatse urugo, urashatse, umeze neza. Ariko noneho reka nkubwire, muje tugasenyera umugozi umwe, twese tugasenya Imana, byabatwara iki? Ngewe munyumve neza, ku bantu batari banze neza, muhita munkurura neza face. Kwiriba umusamariyakazi yahinze umushitsi, ubwo yahuye n'umuyuda, umuyuda muganiriza neza. Byari ibintu bidasanzwe, umuyuda kuvugana n'umusamariya neza. Bahoraga bahanganye, bakarangwa n'amakimbirane y'urudaca. Uwo wari umwanya udasanzwe mu mibereho y'urya mugore, maze biba akarusho ubwo yamenyaga yuko adahuye n'umuyuda usanzwe, ahubwo ahuye na Mesiya. Nimundeke ndirimbe, nahuye na Mesiya, kandi guhura na Mesiya ntibisanzwe. Uwahuye nawe ubwahindutse musha, hahandi mwari munzi aho ngubu ndi musha. Okay, nta kibazo, ako karagaciyemo. Niba we ntayiririmbye neza, ariko ubu ndagerageje nta kibazo. So rero abanyarwandakazi, ndagira ngo tugirane inama. Nimba hari kibi wambonyeho, nimba hari kosa nagukoreye, umbabarire, ungirire imbabazi. Niba nawe waramukiye ubizi neza uri hose, unsaba imbabazi ndaziguhereza. Ariko mu gihe wumva neza yuko tugomba kuba duhanganye, ntago uri guhangana nanjye, uri guhangana n'Imana. Hari abantu bajya bishika ku bintu by'ubwamamare. Ndatanga urugero nk'abangaba bayakamwana, nk'abangaba nabanzovu bose mbona, ndetse n'abangaba bamitsi bose mbona, nabano bose mbona. Ntavuze amazina, bano bose banyagiso. Sibyo, bano bose barigisi. Bano bose ntago bishimiriye ubwamamare. Ugasanga ntago ashobora kujya ahantu ngo yigurire agafanta, ugasanga ntago ashobora kujya ahantu ngo arye ibiryo muri restaurant ngo batamuseka. Ndagira ngo babyeyi yuko ubutuvugana yakamwana ntago abayeho neza, nanzovu ntago abayeho neza, n'abangaba bamitsi ntago babayeho neza, n'abano bose bansabe ntago babayeho neza, babayeho basabiriza. Kubera ikibanzi iki? Kubera ko banze kugarukira Imana, banze kugarukira Imana, banze kuyoboka inzira. Rero hari abantu benshi bavuga ati ibintu binaye kuvuga ni ibiki? Ngiye ibyo ndi kuvuga bindimwo, bindi ku mutima. Kandi ikindi, ntago mwari mumerutse, ndabizi neza ko hari benshi bari bankumbuye, ariko ndashaka mbabwire, niba kuko warigeze uteka umutwe ukavuga uti ngo ngiye kugwanurira, ngo ugiye kubona ngo umugore mwiza, ugiye kubona ngo umugabo mwiza, ugiye kubona umugore mwiza, ugiye kubona umugabo mwiza, ugiye gutunga gutunganyirwa, ndagira mbira ko wibeshe pe, waribeshe cyane kuko
ntabwo ari waremye umuntu, ntabwo ari waremye iby'isi. Wowe urajya guteka umutwe umuntu ngo ndashaka guhanurira, ukamusaba amaturo kugira ngo bikunde ngo umuhanurire. Wa muntu we ukamuha 200 cyangwa 300 cyangwa ukamuha miliyoni cyangwa ukamuha 5,000 by'idolari cyangwa ukamuha 200 y'amadolari cyangwa ukamuha $100 kugira ngo bikunde ngo habwe ibyo bintu. Ese koko ko Imana ariyo yaremye umuntu ni wo waremye? Imana niyo yaturemye, ntago ari wowe waremye. So rero ngewe aka kanya nje kubabwira ko ntandukanye namwe. Sindi umupagani, nanone ntago ndi umukristo na kwijana, ariko bitewe n'ahantu Imana yankuye n'ibintu nanyuzemo ndashimira Imana. Rero banyarwandakazi, muze dufashanye dusenyere umugozi umwe. Noneho umuntu wese uzi neza ko yaba yarahemukiye mugenzi we amusaba imbabazi. Hari n'abantu benshi banyura mu iterambere banyuze mu buhemu, sibyo? Jewe ubu tuvugana mperereye hano mu Rwanda i Kigali, abatuye hirya no hino hano ku isi mu bihugu byo hanze ngira ngo bari kunkurikirana, bari kunyumva neza kuri Oxygen TV. Mu nkosore ku bibazo byanjye nagiye mpura nabyo no mu myumvire yanjye, ye munangira n'inama kwanza. Ego icyo shaka nuko mugomba gufata umwanzuro mugahinduka muhindutse nko nahindutse. Siko imeze Kayuhora. Abantu bakunda bari buze kwibaza ngo ese koko Kayusi yarahindutse byanyabyo? Kugira ngo ugire ikintu basubiza abantu bari kwibaza gutyo. Okay, urakoze cyane wowe uri ku ruhande wanyuvuga ndabyumva. Jewe narahindutse byanyabyo. Ntumbone meze gutya ntago nyambaye bya bintu mwabonaga. Yego. Ubu narahindutse jewe naje gufata urugendo rutoroshe rwo kuyoboka agakiza. Ariko muri kano gakiza nge nayobotse nahuriye n'abantu benshi, abagambanyi, abateka mitwa besikoro. Mbese mahurira n'abajura, mahurira n'abasambanyi, mahurira n'abatinganyi, nanahurira n'abantu babateka mitwe. Ariko nge nakijijwe ku muntu wese uri kunyubagiye butuvugana nabivuye mu Burundi. Yego. Hari abantu bajya bakizwa ariko ukabona baracyakora ibyaha mu buzima busanzwe. Ushobora kuzakizwa ku buryo kigenanye n'ibyaha n'ubukozi bubi, gusambana n'ibindi, ushobora kwicikaho burundu tukabona Kayusi mushya uvuguruye 2026. Nzabikomeza kuko niyo ntego nihaye. Uretse abantu bancira imanza bari kundeba muri aka kanya bari vuga utuye umuntu atubesha, ntago ariko biri ngenza. Nzabikomeza nimba tenguha muzantera ibuye cyangwa wenda muzavuga uti n'ubundi yari afite icyo yashaka uriya yari gatumwa. Ngiye nafashe umwanzuro ngufashe kiri ku muntu wenda uri kumbona gutya akambona nk'ikintu kibabi cyo kunyanja, akambona nk'umuntu utafite gahunda, udafite cyerekezo, ariko ngiye mpamya ko nafashe umwanzuro ngufashe. Kayo niki ushobora kubwira nk'abantu bashobora kuba basenga nk'Imana akajya avango yarahindutse ariko tukabona atarahindutse, ko nawe ujye ubabona ukabona imyitwarire cyari yayindi nta kintu kimwe kize kimuvaho na kimwe? Okay, gihe ikintu nabwira uwo muntu nuko ari guhangana n'Imana, ntago ari guhangana n'abantu. Kuko hari abantu bajya bibesha ngo bari guhangana n'abantu, ngo barimo kwemezanya. Hari n'abashakira ubwamamare mu bintu by'Imana. Yego. Kandi mu bintu by'Imana rwose nta bwamamare bubaho. Niba unabugezeho unaburya ubutamamarira, nta kintu kimwe ushobora kugeraho. Rero umuntu wese unyura mu izo nzira agomba kuzabyicuza umunsi umwe, kandi agomba kuzabaho ababaye. Ntago azabaho yishimye kubera yuko azaba yarahanganye n'Imana cyangwa azaba yarabishe Imana. Bano bari bose tujya tubona duhurira hano ku mihanda bigira ngo nabahanuzi, ugasanga bageze mu rugo, ugasanga barimo gututiza abagore babo, cyangwa ugasanga rimwe barimo kunywa n'ibiyobyabwenge. Bari aba basenga ibigwamana, ntabwo basenga Imana. Bari rero baba bagomba kubyikiza nta hezo giza bashaka kugira. Yego. Kayo kubwawe gusenga ni iki ku ruhande rwawe? Gusenga ni kuhabwa ubugingo busha mu buzima bwawe cyangwa ku mubiri wawe. Yego. Ni ukuvuga ngo gusenga kwanjye cyangwa gusenga kwawe ni uguhabwa umwuka mushya wundi utandukanye n'uwabandi bafite. Yego. Ukaba uri imbuto nziza iruta izindi zose, kubera kuba wakira agakiza mu mutima wawe, cyangwa ugenda kuba wenda utandukanye n'abano bose bari hano hanze, cyangwa wenda n'abano bita ngo n'abakristo. Niyo ngo wowe uba uri umumarayika. Gusenga kwanjye ndi umumarayika, gusenga kwawe uri umumarayika. Ariko gusenga upfundika Imana uyibesha uri satani nyene. Hari ijambo rivuga ngo musenga Imana izababatura, kandi buriya ngo abapfa bapfira mu mwami mbo bazagabana ubwami bw'ijuru.
nawe umwe mu bantu bagiye kuzapfa bagapfira mu mwami. Jewe n'ubundi jewe naritanze kuko ubu tuvugana hari byinshi wenda jewe ntagezeho kubera gufata umwanzuro wo kuyoboka Imana cyangwa wenda no kuyoboka iyi nzira siko bimeze kubera ko jewe ntandukanye n'abangaba bita abapasteri ntandukanye n'abangaba bita abahanuzi yego ntandukanye n'abangaba bita abapotre ntandukanye n'abangaba bita ngo nabakingi ngo nabami b'Imana nge rero ntekereza neza yuko ijuru riraharanirwa ubwami buraharanirwa rero naritanze umuntu ngemeze nka Yesu niwe watubambiwe ku musaraba niba narayemeye kuva mu bibi nari niteze nko byampa umusaruro nkagera ku cyo nshaka yego nkabona nabyo nta kintu bimariye nanabigiramo nkabijya mbitamo amarira nahise mpindukira ndavuga ati burya Imana niyo ya mbere yego dusoze dusenga Imana ko akanya ngiye kuguha umwanya usengera abantu bari mu byaha kugira ngo babashe kuvamo ubundi dusoze ikiganiro cyacu. Okay, murakoze cyane. Banza ubwira abantu ngo mukunde Oxygen TV mugane salo yabo mu mujyi hano downtown ndetse no muri Chic niho bakora inzara neza umusatsi ndetse ubwiza bw'uruhu rwawe byongeye ubwiza bw'umugore ni muri Oxygen Salon. Yes. Muri Oxygen Salon niyo salo ya mbere nabonye ikora imisatsi neza. Ushobora kuza uri umwirabure nyuma ugahinduka umuzungu kuko bagira amavuta meza cyane. Kiri cya kabiri imisatsi iyo ushatse bayigira umweru cyangwa bakayigira umukara cyangwa bakayigira umutuku uko ubishaka kose. Nuba ngo salo ya Oxygen ni salo ibamwo abakozi bahatari bakomeye cyane. Basizwa amavuta bakomeye. Bakora ibintu barabyigiye. Yego. So rero iyo salo ngiye najye ubwanjye ntekereza ko ariyo salo ya mbere muri uyu mujyi wa Kigali. Yego. Abatuye hirya no hino. Ndifuza ko mwayigana nkuko nanjye nyigana rimwe na rimwe. Niho cisha inzara, pedicure and manicure, niho nishuti zanye nzibwira zikajya ibintu byamamare byose mubona byo kwisi. Hano mu Rwanda cyane cyane Kigali niho bijya, niho bigana niho bikorera inzara, niho bikora imisatsi ndetse murabona ko agasatsi kangira agakaraba agasizemo aka black. Murabona neza komeze neza yego. So rero ndagira ngo muyoboke iyo salo kuko ini salo irenze cyane. Umuntu wese utarayobotse yarayobye rwose yarahombye. Icyo rababwira nico. Ikindi cya kabiri reka mbaze senga Imana, sengera abantu badukurikiye muri akanya. Nsengera iyo salo Oxygen TV. Uyu munsi ariko usenge wicaye apana ngo byo gupfuka mutubeshye. Ndi bufukame ngewe. Nasenga gutya. Data twese wo mu ijuru nkweretse abari kutureba akanya batwumvise baduteze amatwi wamena umugisha iterambere rya buri muntu wese rimugeraho ibintu by'imijyane ibintu by'inzangano birangire akakanya. Mana ndifuza ko buri muntu wese wabashije kunyumva kanega amatwi ndifuza ko wamumera umugisha. Mana ndagusezeranya ko ngewe nitandukanishije n'ikibi. Ndagusezeranya uko ntazongera kujya mu kibi. Mana y'isi n'ijuru mpera umugisha umuntu wese utekereza kunyanga cyangwa ukiri rubanza. Ndatekereza Mana ugomba kumera umugisha kino kinyamakuru kugira ngo kijye gihora gikurikiranwa buri munsi ko bukene uko bwije. Umera umugisha abantu bahukanye bongere biyunge basubirane. Umera umugisha abakobwa bishoye mu bintu by'uburaya. Umera umugisha abagabo bigeze kwishura mu bintu by'ubutinganyi uko nabyishuyemo. Mana byose ndabigusaba. Ndifuza ko Mana rwose wabana natwe ijoro n'amanywa. Ndifuza neza yuko umuntu wese ufite ikibazo wakimukemurira muri aka kanya. Mana y'isi n'ijuru ndifuza ko salo Oxygen TV wayihumugisha kugira ngo bikunde iyobekwe n'abantu benshi kuko ikora ibintu byiza. Mana y'isi n'ijuru ndabigusaba cyane kandi ndabyize neza kuko mbe kubinkorera. Umzampera umugisha abantu bose banyumvise, uzampera umugisha umuryango, uzampere umugisha umuntu wese utuye hirya no hino ku isi, uzampera umugisha wese uzashira itafari ku buzima bwanjye. Mana y'isi n'ijuru mbigusabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen.